Muri aya mahugurwa twigishije urubyiruko ibyerekeranye no kuba impinduka cyane cyane bubaka ubumuntu haba ari muri bo ariko bakabatwara no hirya no hino bavuye muri ibyo ngibyo twaberetse ukuntu amakimbirane atangira byatuganisha ku bugizi bwa nabi nka jenoside ariko na nyuma yabo tubigisha ukuntu bakubaka nyuma y'amahorerwa nk'ayo ngayo nyuma yaho twabigisha ibyerekeranye n'ubuyobozi bigisha ibyerekeranye n'amaproje imishinga ni gute bayikora ni gute yagira akamaro aho baturutse hirya no hino tubigisha n'ibijyanye n'ubuvugizi muri aya mahugurwa nigiyemo ibintu byinshi nigiyemo ukuntu nakubaka amahoro muri sosiyete ntuyemo ndetse nkareba n'ibintu bitagenda neza akaba ari njye ufata intambwe ya mbere yo kubivuganira kugira ngo bigende neza n'ukuntu ushobora gutangiza imishinga nubwo yaba mitoya ariko ikazagenda yaguka Mu masomo twize isomo nakunze cyane ni ukumenya uburyo ushobora kwiteza imbere ariko ubanjije guteza imbere n'abandi. Twize uburyo ushobora gucreatinga project ariko urimo uranubaka amahoro mu bantu. Icyo twiteze ku rubyiruko nyuma y'amahugurwa ni uko baba abo twita aba upstanders. Abantu bahaguruka bakagira icyo bakora igihe hari ikibazo. Icy'amahugurwa nigiyemo icyazamfasha ni ukuba ikiraro. Ikiraro cyiza cyambukiranya aho twavuye n'aho u Rwanda rwifuza kugera. Pages Trust urubyiruko twifuza ni urubyiruko nakwita ruri ku isonga. Ruri imbere y'abandi, ruyoboye abandi mu gushakisha impinduka, mu guharanira amahoro no guharanira imibanire myiza hagati y'abantu.